y'umwe uyu munsi turi ku wa gatatu tariki makumyabiri n'eshatu z'ukwezi kwa munani mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu tuba twinjiye muri sitidiyo za radiyo y'umwe muri gahunda zacu badukomezamo aho tuba tureba uko ibintu bihagaze haba mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu karere cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo aho dukurikirana ikibazo cy'umutekano mukeya nk'uko tumaze hafi umwaka n'igice dukurikirana iriya ntambara ihuza RDF makumyabiri na gatatu n'ingabo za Congo FARDC ariko hakaba haraje kwinjiramo abazalendo bazalendo akaba aribo bantu ubona ko muri iyi minsi ishize rwose bahanganye na RDF makumyabiri na gatatu tumaze iminsi rero tubibona mwarabonye ko inama za SADC zarabaye aho bemeje ko bagiye kohereza ingabo ibihumbi cumi na bitanu ku buryo budatinze ibi byose zikazaza ziyongera n'ubundi ku ngabo za Congo zirimo kurangiza amahugurwa ibikoresho bikomeye twavuze ku buryo ziriya sikoyi cyangwa ziriya drone za sikora ubutasi zakoze visiti Rwanda ibi byose tugenda tubibona uburyo Congo irimo kugenda rwose izamuka izamura ingufu cyane ku buryo abantu bose barimo bibaza bati ese offensive izatangira ryari ariko ibi byose tugumije kubikurikirana cyane umunsi ku munsi rwose ingabo ziragumya kugwa hariya kuri Goma baje kugumya kuranforsa amapozisiyo ya FARDC byumvikana ko bari muri ya gahunda yo kugumya gutegura offensive bashaka kuzagira ngo baze kurangiza iriya ntambara imaze hafi umwaka na urenga aho intambara rwose zirimo zuhuha umunsi bakabiri barwanira hariya mu gace ka Tongo abonaho ni muri Rucuro aho wazalendo babo bita ba CMC Nyatura bari bariho rwose bakubitana n'abari abahungu ba RDF M makumyabiri na gatatu intambara zikaba zikomejemo hariya muri Rucuro ndetse no muri Masisi aho birimo bigaragara ko kugeza uyu munsi wa none wazalendo nibo bakomeje insinga bari abahungu ba RDF M makumyabiri na gatatu mu gihe FARDC nayo ikomejemo imyitozo no kugumya kuramfoza no kuzana abasirikare benshi cyane mo kugenda baza turimo turabona rwose ku kibuga cy'indege ari Goma nta munsi w'ubusa indege zitagwa zizanye amatrupe mashyashya ibi byose birimo bigenda bigaragara ko mu by'ukuri FARDC irimo gutegura offensive kandi ukeka ko izaba ikomeye cyane aha ngaha tukaba twibaza tuti se RDF iri tayari abajenerali bari tayari ese iyi ntambara mu by'ukuri kubera iki Kagame akomeje gushaka kuyirohamo cyane cyane ko bigaragara ko rwose nta hantu azayicikira tujya twibutsa kenshi ahantu ubwo Kagame yajyaga mu nteko ati ngewe Congo nzayinjiramo nta muntu uzampagarara imbere umuntu bita Faji nawe agahita amusubiza atasubiraje ati this time uzaba ugiye kwimanika n'ukwiyahura kubera yuko FARDC wari warasuzuguye ntabwo ariyo nyoboye kandi kuko murimo murabona uburyo abasirikare bari mu masohoka kugeza n'aho ubona ko rwose umuntu bita Faji yazamuye ingengo y'imari y'igisirikare aho noneho bimaze kwemezwa ko kugeza muri bibiri na makumyabiri na gatandatu FARDC izaba ifite bije ya miliyari icumi birumvikana ko mu karere k'Afurika uretse igisirikare cya Algeria nicyo tuzi gifite bije ya miliyari cumi n'imwe urumva ari ukubona Congo nayo igiye kuzamura kuri miliyari icumi birerekana karite y'igisirikare bazaba bafite mu minsi iri imbere cyane cyane ko abana b'abasore barimo kwinjira mu gisirikare bafite umwuka mushya mu bita Felix aho rwose banazamuye umushahara w'abasirikare umushahara usanzwe w'abasirikare bagiye kongerwaho amadolari ijana ababyumva neza ubwo mu manyarwanda nk'uko wafata umushahara w'abanyarwanda w'abasirikare bo mu Rwanda ukongera ibihumbi ijana ibyo ngibi ni ibintu bitabaho rwose wumva ko ni ankurajuma mu gutegura abana bakiva urugamba turimo turabona rero imitwe irangiza haba ari hariya za Kisangani turabona ibihumbi n'ibihumbi za Kitona tukabona ibihumbi n'ibihumbi tukabona za Katakore ibihumbi n'ibihumbi hose muri Congo barimo mu mabarakisi ya gisirikare barimo baratureyininga rwose abana barimo barasohoka benshi cyane bigaragara ko mu by'ukuri umuntu bita Felix kandi aracecetse cyane ibintu byo akabikora yitonze nubwo Kagame yaragerageje kwinjirira bimwe mu bihugu bya SADC zirya za Malawi za Mozambique za Zambia
ntacyo atakoze ngo arebe ko bazabuza ingabo za Sadeke kuza, ariko mwabonye ko byaje kurangira na Rurenzo abivuyemo, kandi kuko byumvikana ntabwo Rurenzo ashobora kwishimye Kagame ngo areke umubano baba bafitanye na Congo, cyane cyane ko mwabonye ko Rurenzo yaje Kinshasa na timu z'abainvestisseri bakagira amakontra amwe n'amakora amwe n'amwe basinyana, bikwereka ko Congo ifite byinshi byo gutanga. Nabyo byabaye ku muntu bita Ramaphosa wa South Africa, nawe yazanye abainvestisseri benshi cyane, bashoramari benshi cyane Kinshasa, aho basinya amakoro bagasinya amakontra yo kuza bubaka imihanda, amashuri, amavuriro, gucukura amabuye y'agaciro, ibintu byinshi cyane. Congo mu by'ukuri ni tere, turimo kubona ko abantu bose rwose barimo kuza gufatamo amakontra, yaba abashinwa, yaba abarusiya, ndetse n'abanyayisraheli, Abanyamerika nabo ntabwo bahatanzwe, birimo bigaragara ko Umunyamerika amabizi ko yafashe ikintu bita gaze na peteroli, bari ubundi muzi ko bari batari bemerewe kuyicukura, hacukuraga Angola kuri side ya Angola gusa, ariko ukabona ko umuntu bita Faca yaje akavanaho umwanda akavuga ati barababeshye abo ba imperialiste, natwe tugomba kuyicukura. Nibyo harimo biba rero tubona ko umuntu bita Faci aka kanya abanyaburayi wa Western Country barimo baribaza icyari cyo. Nahoze ndeba amagara reportage n'amadokumentari aho bavuga ku muntu bita Faci Felix Chilombo, bati uriya mugabo yaradutunguye, ni umusivile ariko ibintu byarabipanga neza rwose, igisirikare akacyoruganiza kigatungurana ku buryo butunguranye mu myaka itageze kuri ine yonyine gusa, umugabo akoze ibintu bitigeze bikorwa nabo bitigeze bibaho muri Congo. Urebye uburyo hese yakinnye diplomasi mu rwego rwo hejuru itarigeze ibaho, ariho abo bantu baba experi rwose bavuga bati isi yose abanyaburayi barimo baribaza ku muntu bita Felix, bari bazi Buruseli, bari bazi ari umuntu ucecetse ugize gute, ati umugabo ntushobora kumusoma mu bwonko, arapanga ibintu bye kandi bigacamo, arapanga ibintu bye kandi bikanyuramo, kandi ko kurebye wa mugano ukuntu yashoboye guhita apuranga gisirikare, wakwibaza niba ari umusivili washoboye kubigeraho. Ibi byose kabikwereka ko umugabo ni inararibonye muri politike, ubwo Kagame we yamwibeshyeho, kandi kuri Kagame nta kintu tari yahawe. Nawe mvuga ngo Kagame ni nka mwana w'ingayi, bamuha ibintu akagayagaya akajugunyajugunya bakamureka akicwa n'inzara. Ibyo byabaye icyo gifata ubutegetsi yarazi neza, aravuga ati wenda Kagame afite ikibazo, wenda cy'ubu kintu cy'igihugu gikennye kamuhe twa zahabu bazajya bafinaliza igiwe za Korotan yageze ize gukorera iwacu hariya, ndetse sosiyete ziwe MTN zikorere muri Congo, cyane cyane ko ziriya Kivu bombi urebye abaturage baza miliyoni 16 n'ikimwe n'u Rwanda, kubera ko nta kintu yari yamuhaye, ukabona ko byarangiye bigenze. Gushaka kumuzanaho shantaje nka zimwe yakoreraga kuri Kabila, umuntu bita Faca akaba yahise amubwira ati barakubeshye, njyewe navukiye muri presidence, navutse papa ari premier ministre, politike ndayizi cyane, twahanganye na Mobutu, ibyo ntabwo waza kubidukangisha, ibyo wabikangishije Kabila mwamfunguje umuryango mukamwinjiza mu gisirikare ari kadogo, naho njyewe politiki ndi umusaza, kandi kuko twarayibonye. Umuntu bita Felix ari muri politiki mu rwego rwo hejuru, aho yashoboye kugondamisha cyangwa kugondesha bariya ba imperialiste cyane cyane ba Western, ariko ukabona ko yanashoboye no kugarura ikintu bita Abashinwa bagasubiramo amasezerano yose yari yaragiranye n'umuntu bita Kabila. Ibi byose akaba ari ikintu ubona ko ari achievement umuntu bita Faci yagezeho, aho abazungu barimo kwibaza bati Faci ni muntu ki, umurebeye inyuma aracecetse, umurebeye inyuma ni umusivile, ariko ibintu byabikora yitonze kandi acecetse kandi bikarehisisa. Nibyo mwe mubona rero aho umugabo yarangije kubaka izina, akaba ubona ko umuntu bita Kagame kuva muri Congo byamunaniye kubera kutemera gutsindwa, ariko mu by'ukuri kigaragara cyo nuko intambara isa n'iyarangiye, uretse kuba ashaka kugira ngo basenye akarere yicisha abana ba rubanda, kuko izi ntambara ntabwo byari ngombwa ko ziba. Akaba ariyo mpamvu ubona ko umuntu bita Faci yakomeje kugenda bigendesha gake gake cyane, kugira ngo arebe ko Kagame yazasubiza ubwenge nyuma agatekereza, ariko ukabona ko we yahisemo ibintu by'intambara bigiye gutuma nanone ku nshuro ya kabiri ingabo za Sadeke zigera ku 15 zinjira mu karere k'imirwano. Abankeka ko Certifas none bazasiga ibyo bibazo byose babikemuye, cyane cyane ko nkeka ko
noneho batazongera kwambuka ngo bajye mu Rwanda cyangwa Uganda ngo babarebere ibyo ari byo byose. Hazabaho ibintu bikomeye cyane kandi turimo kureba igihe icyo ari cyo cyose intambara ishobora guhita itangira ya offensive. Usibye kuri rero hagati aho ngaho RDF na M23 bakaba bafite difficulty y'abazalendo bagumya babadondangaho. Iyi ntambara rero imeze nk'Vietnam niyo imereye nabi RDF, ku buryo rwose nkeka ko mu minsi iri imbere n'izo offensive zitangira RDF yananiwe cyane, mu gihe tubona ko bayo muri FARDC bo barimo gutegura ibintu bikomeye cyane kandi birimo ubwenge bwinshi cyane, cyane cyane ko ubona basa n'abantu bazibanda intambara zo mu kirere, kandi ubona ko Kigali itazigiye zimitiriza kubera ko tuzi ko bahagaze, kandi ko twakwibaza uti ese Kigali bari tayari bananiwe guhemba abakozi ba leta amafaranga arimo barayabona ari kuri konti ngo ntibayavanaho, abarimu ngo barahembwe ngo ariko ngo urayabona ariko ngo ntabwo ushobora kuyavanaho, imodoka zitwara abagenzi babibona batwirukanye muri business za transport abenshi murabizi, ubwo bazanaga amabisi y'uriya muhungu cyomoro arizo ziriya mubona za rotiko bakavanamo iza rubanda, ariko mu by'ukuri ukabona ko ikintu bita transiporo kinaniranye kuko ayo mabisi menshi aparitse hariya ku Murindi andi aparitse hariya Kicukiro ya Nyanza Kicukiro, ibi byose ukibaza uti ko bisi zikora kandi ari bo bafite maketi bonyine amafaranga ava amajyahe inyeka ko bacyo muri bo bacuruza baza kuyahisha hano muri Amerika aho bigurira amazu ya za miliyari 10-20. Niyo mpamvu ntawe bataniye rero FPR na itaniye n'umuntu kamwe nk'atayigaburira kuko izo modoka zari zihari ziraparitse zose ngo zarapfuye ntibashyiramo izindi, ibintu byananiranye mu gihe babujije rubanda igihe bari bazifite bakabahombesha abantu bagaterwa cyamunara ibintu byabo, ariho ubona ko mu by'ukuri bibabaje kubona umuntu nka Kagame perezida ashobora kwemera umuhungu we agafata isoko ryose abantu batwaraga amabisi bahari bakabavana mu mihanda we kugira ngo ibisi z'umuhungu we arizo zikora zonyine, none kivuyemo murakibona ubwo abaturage bya byose barabibona ko FPR yananiwe mu by'ukuri, kandi kuko biragaragara amafaranga bafite bayafite bashyiramo bashora muri biri nimwega ngo FPR ntabwo ikunda abanyarwanda, Kagame ntakunda abanyarwanda kuyaza kubakunda abanyarwanda, ntabwo ziriya za arena yirirwa atumiramo abantu b'ibyamamare b'inshuti ze cyangwa ziriya za Kigali Convention Center cyangwa za Rwanda ya ari cyo kintu abanyarwanda bari bakeneye. Rwanda ya ni amamiliyari ariko baza kuyinvestisa muri transport publique nyiko kaka kanya cyo kiba kidahari, aho urugiye tubabwira ngo abagabo Kagame na FPR ni ikibazo na kaga kazi y'abanyarwanda, aho ubona aho kugira ngo wenvestise mu buhinzi wenvestishije mu bintu by'indege abanyarwanda batazakoresha, aho kugira ngo wenvestise mu buganga barabibujije ko ambulance zitwara abantu bagiye kubyara se cyangwa abarwayi, aho baduhaye nk'urugero ko ihuye hari 9 ziparitse iyo uzibonye ugira ngo zirakora ariko zose ngo zimaze imyaka nk'ibiri itatu zidakora, bivuga ko nta maintenance nta entretien zakorerwaga zose zapfuye. Gusa ukibaza uti igihugu gihagaze hehe, iyi muri ya viziyo ya Singapore ya Kigali aho bagiye kuinvestisa bakainvestisa mu bintu by'amahoteli kandi yabo, aho kugira ngo bainvestise mu buhinzi bainvestise mu buvuzi bainvestise mu burezi bainvestise muri transport public, ibyo byose ntabyo bigeze bakora, ahubwo bakajya kuinvestisa mu bintu ngo bizatuma ngo abanyamahanga bashidukira u Rwanda, ariko mu by'ukuri abanyarwanda bakaba bafite ibibazo bikomeye cyane turimo kugenda tubona tukibaza tuti ibi bizagarukira hehe, ese abanyarwanda bazihangana kugeza ryari? Uragira muri Nyabugo hari ukareba ukuntu rwose bakubwira bati twahageze saa 2 za mu gitondo ariko dore bibaye saa 9 nta modoka twari twabona, n'ubunye uko agenda barimo barakura ibiciro kabiri, bavuga ngo urugo rwa Rwanda rwa FPR twajya turabwira ngo mutegereze murebe FPR na Kagame ntacyo babahishe kandi rezulta z'ibyo baberekaga byose muzazibona, kandi koko kurya nandi tugose niko bamera barabarebye ntamwe ko tugukunda ukunda umuturage barabakenesha ku bushake bakajya mu maproje adafitiye abaturage akamaro,
ijya kubona ukabona mugani agiye mu izo ndege ziwe zitwara za biliyoni aho kugira ngo yinvestise muri transport publique kugira ngo abaturage bashobore kugera aho baba bashaka kugera. Ibyo byose rero ni igenamigambi ribi byagiye rikorwa nabo mu gatsiko aho bagenda bazana amaproje aho boheza nk'umwana wabo shinaye yohereza umwana kwiga muri Amerika ya kopera y'ikintu agahita gitwara ngo bahise bagikora ariko kitapurenga ku Banyarwanda usanga dufite amahoteli ariko ukibaza ayo mahoteli araramo bande ntidufite izo ndege zigendamo bande ariko mu by'ukuri imishinga bagombaga kuinvestisamo kugira ngo Abanyarwanda bose bazamukire rimwe turayizi ni mu burezi muri education ni muri sante ubuzima ni mu bintu bijyanye transport en commun transport public ahantu ni ibintu nta kibazo wavugaho ikindi ni mu bijyanye n'ubuhinzi wenza nayo imeze nabi cyane igane mu gihe abantu mu gatsiko ashobora kuba ari abantu 10,000 ibihumbi ijana ibihumbi 300 se aho ngabo nta kibazo bafite kubera ko n'ibigwije bya rubanda nibo bafite amasoko yose bo ntacyo babaye ariko abandi barimo uragenda bashobora kuba abacakara mu gihugu cyabo arumvuga ngo abanyarwanda bazihangana kugeza ryari ibi byose ariko nibwo bigiye gutangira nta kiraba ibyo tutababwira buri munsi ko FPR policies zayo babikoze bazi ko bahima abanyarwanda ariko icyo bataje kumenya ni uko uko uhima umunyarwanda uko uhima abaturage wibwira yuko biri mu nyungu zawe ariko umusaruro nta wundi uvanamo nawe birakugarukira kuko barabikoze muribuka mu myaka yashize ubwo bahingishaga abaturage ba za Ruhengeri nyuma yo kuba babakopye amafumbire ahenze cyane n'imbuto zihenze cyane byanamara no kwira bakababuza kubisarura bigapfira mu misozi ibyo babikoreraga ubushake kugira ngo abaturage barusheho guhomba kandi za banki zabagurije amafaranga yo kugira ngo bahinge zikagurisha imirima yabo twaribonye batemesha abantu intoki bakabahingisha urusenda ukibaza uti wahinga amatona ngaho y'urusenda kugira ngo uzagaburire umuryango ibyo byose turabibona aho abaturage bahinga imiceri ntibakaheruka bawusarura ubundi ngo no kugira ngo uboneho wawe bikagusaba gutanga ruswa y'ibihumbi 500 kugira ngo guhagufuka mu bintu wahinze bikwereka kuba mu by'ukuri FPR na Kagame ibintu bakora ni exactement ibyo Stalin yakoze muri Ukraine aho bagiye bafata abaturage muri za Ukraine bari abahinzi b'ingano n'ibiki byose bakabafungira ahantu hamwe bakabashyira ahantu hamwe bakabategeka guhinga ibyo bashaka kandi bivuyemo byose bakabicunga nibyo nabo bari baratangiye muzi ko ibirayi byose byahingwaga byamara kwera bikashyirwa mu makusanyirizo y'abari y'abajenerali aho babitwara birumvikana hanze ugasanga umuturage bamuguriye ikiro cy'ibirayi kuri 220 ariko ejo mu gitondo amaze kugurisha yajya kukigura bakakimuhera ku mafaranga 350 kibazo uti kuki batamuretse uwo muturage ngo abyijyanire i Kigali abicuruze kwa ayo mafaranga ibi byose kwereka ko rero harimo na gahunda yo kugira ngo bakeneshe abaturage bagumye gutindara noneho ariko bikwereke ko mwe muhinge abandi baze bafata umusaruro wanyu wose ku biciro byo hasi mu gitondo ugaruka kubigura byikubye kabiri ibi byose rero ntabwo wayikora batabizi ni ibintu babarizeho neza cyane muri rwa rwego kuvuga ngo bazadukorera tuzabagira abaserevu bacu nibura niko babikora mu buryo kandi bw'amategeko bagashyiramo ayo makusanyirizo n'ibiki byose ariko byagaruka ugasanga bigaburira ba bana babo mu gatsiko gusa bitahira za Nyarutarama bagenda mu mavewiti harimo na AC air condition rwose ikonje cyane ariko baba nabirwa bitaba bababyeyi birwa bitaba ibirenge Kagame yabivuze ngo papa we yanze kwitaba ibirenge bakaba batabona n'icyo kigori badashobora no kugicaho kubera ko ari uruganda rw'umujenerali runaka uruganda rwa minisitiri runaka tukabona abaturage babura bavuza kwihingira ibintu ngo kubera yuko mushiki wa premier ministre Ngirente ngo yabahingishije igihingwa atazi n'aho isoko rizava byamara kwera bakabura isoko ibi byose bikwereka ko ari igenamigambi ribi cyane rigenda rikorwa n'iya leta ya Kigali izi rero akaba ari ingaruka mutangiye kugenda mubona kandi nta kiraba na bado nta kintu cyari cyaba ikibazo cy'ubukene barimo bahisha kirahari mu by'ukuri impande zose kubera iki abagabo bishuye mu mishinga yabo ku giti cyabo bibagirwa abanyarwanda aho kugira ngo babanze batangire bazakore base gukiza abaturage inzara gukiza abaturage ubukene noneho bamara kuzamuka no mu myigire
bamara kugira n'ubuzima bwiza, noneho ukaba ari bwo batangira kuvuga ngo tuzajya mu mushinga nk'iriya. Igihugu cy'u Rwanda kugira ngo kijye mu mishinga y'indege biriya no gusutsa imikara, ukajya kubona ukuntu bubatse amahoteli ukibaza uti yarahari yarabuze abayuzuza abayabamo, ahubwo bagasenya n'izihari nk'inzira zo kwa ba Rwigara zo muri top tower bagasenya, ukibaza uti ibi ni ibiki uretse ubukunguzi. Nibyo rero mutangiye kugira mubona abanyarwanda n'inyarwandakazi ko ibi byose twarabivuze kandi twabibabwiye, kandi n'izi ngaruka zo muri Kongo zirimo, kubera ko twese tubizi ko ekonomi y'u Rwanda yari yubakiye ku mabuye y'agaciro ya Kongo. Ariko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame akaba ari nyirakazihamagarira, aho ari we wateje ibibazo byose, kuko umuntu bita Faci ntabwo yari yaje ari umuntu ushaka kuzagirana ibibazo nawe. Mwamubonye inshuro nyinshi cyane Kigali, mwamubonye inshuro nyinshi cyane umugore ari i Kigali, ariko umuntu bita Kagame yaranze ngo ashaka kwereka abamatsa ibihugu ba makoroko rwose Kongo ngo ayogoga, afatanyije n'umuntu bita Jenerali Mubarak Muganga ngo bamanuke na Rwanda ya rwose bagakora ibiraka bakamanuka n'amabuye muri Rwanda ya. Ubu ngubu rero sinzi uko bimeze, nibwo bukene murimo mubona, kandi n'ibibazo bitari byatangira, kuko izi ntambara nizitangira noneho bizaba bibi kurushaho. Mu kiganiro gishize twavuze ku kibazo cy'abanyamurenge, aho umuntu bita Kabarebe na timu yiwe bakomeje ikintu cyo kureshya abanyamurenge, aho twabonye ko hari abanyamurenge bavuye muri Australia bakaba barareshyejwe n'umuntu bita sekreteri muri Singapore, ni nawe ucunga ureberera ibya ambasade muri Australia, siko ntayo tugirayo, uwo bita Ornella Kaitesi. Akaba ari abandi banyamurenge bavuye muri Scandinavia, ariho tuba tuvuga Suede, Danemark na Finland, ndetse na Danemark, ahubwo ukaba barabaye rekirite pari cyangwa umuntu wabareheje akaba ari Alfred Rukeribuga, ubungubu akaba ari first secretary muri Suwede, naho hakaba bavuye muri UK mu Bwongereza bakaba barabaye rekirite cyangwa barahejwe n'uwo bita Jimmy Uwizeye, akaba ari ushinzwe iperereza. Murabizi ko muri ambasade first secretary burya abariwe ushinzwe iperereza, akaba abo bita Colonel Lao Bazatoka, akaba ari attache militaire hano muri Amerika, niwe wareheje mahoro nyine bari abanyamurenge bo muri mahoro bo muri US ndetse na Canada. Ibi byose tukaba twabikurikiranye, akaba ari kuko twavuze ko ari timu ya Kabarebe, General Kabarebe yungirijwe n'umuntu bita Brigadier General Andrew Nyamvumba, ndetse na Colonel Anacleti Karibata, uyu nguyu akaba ari maneko muri divizio ya gatatu, aho i Kanombe bakiriwe na kapiteni Gilles Mungazi, abo akaba ari umugogwe wa hariya Rutshuro, uwo bita Alias Kasongo. Noneho twari twaje kubona amakuru, noneho izo nama zari ziriho ntitwari twamenye ibyabayeho, kuko iki cyumweru nicyo bateganya ko iyo groupe yaje ivuye ahantu hatandukanye y'abanyamurenge ba mahoro ishobora guhuzwa na groupe yabo muri 2027 kugira ngo batekereze ku buryo bajya gutangiza imirwano muri Kivu y'Amajyepfo. Ariko amakuru dukomeje kugira nkuko nababwiye, umuntu bita Colonel Makanika we akaba yakomeje kwanga kuvugana n'umuntu bita Kabarebe we n'ingabo ze, ari nawe ufite nyinshi cyane nkuko abantu nubwo batarimo kubivuga. Iriya twirwaneho yacitsemo ibice bibiri, yacitsemo ibice bibiri, ayo ni amakuru twakomeje kugenda tuvana hariya, ku buryo bambwiye bati ahubwo icyo gice cyamanutse kiri i Rwanda ni igice cyashutswe na ba Kabarebe kirimo uwo bita Colonel Sematama. Abo ngabo mwabonye rero bari i Kigali twabonye bo muri diaspora y'abanyamurenge ba mahoro bavuye hanze, ni abari ku gice cy'uwo bita Colonel Sematama. Ariko mu by'ukuri uwo bita Colonel Makanika we akaba yarabatsembeye mu bita Kabarebe ko ibyo bintu atazabijyamo, we adafite gahunda yo gukorana na Kigali na M23 kugira ngo bajye guteza intambara, cyane cyane ko mubizi ko Kigali RDF
inyuriye muri Rutabara ari bo birwa bica bari abanyamurenge babasahura n'inkaho bamaze gutwara inka zirenga 1500. Ibi byose ukabibona ko ari ibibazo bikomeye cyane kandi bikomeza guterwa na bariya. Ubwo rero ukabona amakuru mashyashya ni update nagiraga mbahe ko iriya ya twirwaneho yacitsemo ibice bibiri, hakaba hari igice cya Colonel Makanika udashaka gukorana bakabarebe noneho aba nyamurenge wo muri diaspora bavuye ku isi yose akabarabo kabarebe yashoboye kumaniya cyangwa kuri ku kuri krita kugira ngo bajye inyuma y'uwo bita Colonel Sematama watandukanye n'umuntu bita Makanika. Ariko uyu Colonel Sematama akaba adafite abasirikare bahagije mu by'ukuri, abasirikare benshi basigaranye n'uriya Colonel Makanika. Kubona ko rero RDF mu by'ukuri yakoze ibishoboka byose nyuma yo kubona yuko uwo bita Colonel Makanika adashaka kubona nabo bakaba barashatse kubicamo ibice bibiri, akaba hari icyo gice cya Sematama aricyo kibamo gushaka guhuza na 23 RDF. Ariko agatangaho abantu bita umuntu bita Colonel Makanika n'abantu be bakaba baravuze bati twebwe ntabwo muzatuzanamo M23 nitwe tuzayirasa bwa mbere, tukibona RDF M23 nitwe tuzayirasana na Dutabara. Urumva ko rero ayo ni amakuru yandi turimo turabwira kugira ngo abantu bazashobore gutandukana bari abo muri mahoro mutuality, kubera ko hanje gucikamo ibice bibiri, igice gisa nk'ishaka kuyoboka Kigali kiri kumwe na Colonel Sematama ndetse n'igice cya Colonel Makanika kuvuga ati njyewe RDF na 23 nibigera mu minembe imisozi miremire nigiye nzatangira kwirasa bwa mbere nyirasana na Red Tabara. Akaba ari ubwungaho rero bihagaze amakuru dukomeza gukurikirana cyane mu ipangwa ry'indi fro cyangwa undi mirongo y'urugamba mu majyepfo ya Kivu. Aho ngaho tukaba tugaruka rero mu majyaruguru intambara mu by'ukuri twaba tuvuga ko M23 RDF n'ubundi bakomeje gusakirana na Wazalendo, aho Wazalendo biriwe rwose umunsi w'ejo kuwa kabiri bakosora RDF 23 hariya za Tongo. Intambara rwose yari ishyushye harimo n'imvura nyinshi cyane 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 ko intambara yo mu mvura buriya ngo aba ari nziza cyane n'imbunda ntabwo zishyuha. Ibi byose ukabona ko intambara ikomejemo kandi twongera tuyibutsa ko imyiteguro ya offensive rwose igeze kure, FARDC igeze kure umunsi n'umunsi, buri munsi ingabo ziragumya kumanuka hari Goma. Abantu barayibona rwose bari kuri Goma barayibona effective imirazamuka cyane muri cadre yo kwitegura iyo offensive, mu gihe baniteguye ko ingabo 2015 za SADC nazo zizaba zimanutse. Ibi byose tukaba tuvuga tuti Kagame mu by'ukuri na RDF barashaka iki? Uretse kugumya kwicisha abana ba Rwanda kw'izi intambara n'abana ba Rwanda barimo kuzigwamo, tukibaza tuti kubera iki Kagame atatekereza agahitamo ko avanamo bariya abasirikare biwe no mu buryo tugumye kubona kandi bw'ibanga. Saviani nawe ibyiwe hari ibidasobanutse kuko hari ingabo, hari imisarde ikomeza kugaragara yinjira ivuye mu Uganda kuko turabizi twese ziriya ngabo ziriya misanzu yinjira hariya imisarde yinjira hariya zabonagana nta mupaka u Rwanda bifitanye nabonagana mu by'ukuri biba byibaye bakorosinze bakaza baturutse mu Uganda. Ibi byose bikwereka ko ari nayo mpamvu na intambara ishobora kuzaba ikomeye cyane kandi irimo imbaraga nyinshi cyane. Ariko umuntu wita Kagame ngo akaba ashaka kuzarwana, ariko tukiba tutise ariteguye ari tayari. Ese nyuma yaho ziriya drone CH4 zikoreye visit Rwanda zigatwara amashusho menshi cyane kuko ni muri ziriya 9 baguze harimo ebyiri zikora ubutasi, izo zikaba zarakoze visit Rwanda. Kagame n'abakabe barabizi neza ko zabasuye kandi amakuru adashaka zagezeho bagabizi neza ko izo kongo irimo kwitegura barimo kugumya kwakira imizigo rwose abasore nabo barimo kugenda barangiza. Aba nibaza icyo Kagame ashaka kuzageraho nimba atari ugushaka kuzasika igihugu nk'uko yagisanze nk'uko yabivuze ku kigaragara cyo kandi koko ni mu gihe igihugu cyacu cyagushisha no aho dufite abajenerali b'abakabadi, abajenerali abakoloneli b'abakabadi, abamajoro b'abakabadi, abaretu n'abakabadi n'abakapitene b'abakabadi, aho rwose umuntu Kagame Jenerali Kagame agiye kwinjira mu ntambara kandi izasiga katoliki kandi izasiga isenye byinshi cyane mu karere kuko ibintu bashaka gukinisha nta mikino
bamwe ni bagivuga ngo iyo ufite nyakatsi ntabwo ukina umuriro w'igishirira. None Kagame kurimo kubona Faci yazanye amasikoyi, yazanye amasi 84, yazanye indege z'ubwoko bwose ko ari byo bishirira. Wowe ukaba ufite nyakatsi, wahagaritse ino ntambara, abana b'Abanyarwanda ntibazamena amaraso yo gusa, kubera ko tubizi ko wowe uzafata umuryango we n'abana bawe wacyomowe n'abuzukuru bawe ugashyira mu ndege ukigendera. Ntaho uzabutaniye, turabibonye. By Idi Amin, Idi Amin yari yarariye ngo agiye gukubita Tanzania na Nyerere yiwe, ariko umunsi bamuzamukanye. Idi Amin ni umuntu wafashe helikopteri bwa mbere abwira Mpayimungu ngo genda organizing abasirikare ngiye jinja ndaje, nuko yagiye bongera kumwumva ageze Arabia Saudite. Ibi byose rero ukaba wibaza uti izi ntambara ko zitari ngombwa, kuki kakamushaka kuzitwara mu ariko tukareka ikibazo mpagarikagamo. Igihugu gifite abajenerali mirongo itanu n'abantu b'amajoro ntazi umubare, bikomeye ntazi umubare, abatutsi makumyabiri ntazi umubare, ariko hakaba harabuze umuntu wafata ibintu mu ntoki kugira ngo iyi ntambara iburizwemo. Ariko ibi byose abanyarwanda icyo tutababwira ari ubukene ubwabo, ayo n'indi ntambara mu kurwana nayo, ari inzara nayo n'indi ntambara abanyarwanda barwana nayo, n'ibyo bindi bagiye kubinjizamo n'indi ntambara. Urabona ko igihugu cyacu mu by'ukuri gifite ibibazo bikomeye cyane, cyane cyane ko umwiyitugwe ntacyo bimubwiye, kandi ni mu gihe yanyuze kuinvestisa amafaranga ye mu bihugu bitandukanye, ayahisha ahantu hatandukanye, we nta nzara afite, icyo ashaka no kwigumira ku butegetsi kugira ngo atazagira icyo abazwa. Ariko twatuvuga ngo bari abasirikare bakagombye kuba abantu b'abagabo, bakunamura, bakavana igihugu mu icuraburindi, kubera yuko tukinjira mu intambara hari byinshi bizangirika, kandi nabo turabizi neza ko bizabagiraho ingaruka. Bakunzi ba Radio Umwe, rero nk'uko bisanzwe mwari muri kumwe nanjye François Mutuyemungu, ibiganiro bya Radio Umwe na Kadashira, turi kumwe kandi turabakunda, twiyemeye ko tuzadukora ibiganiro bigufiya tubasesenguriye amakuru abagezweho mu bijyanye n'umutekano muri géopolitique uko ibintu bihagaze. Ariko ntabwo twarangiza tutagiye no muri Niger, aho CEDEAO ikomeje kuvuga rwose ngo irashaka kwataka, ariko bya bihugu bine birimo abahungu batari ibifubagane, akaba ari Guine, Conakry, tukaba dufite Guine, tukaba dufite n'igihugu cya Mali ndetse na Burkina Faso. Batangiye kohereza indege rwose iniame muri Niger, bitegura intambara ikomeye cyane, aho General nya General Pana bya bifubagane byacu yihanije rwose bari abagabo ba imperialiste ndetse n'abasediyao, ati turabategereje rwose muzaze, ati icyo nzi cyo mugomba kuzura mubizi neza ko mutazaba muje gutembera muri parike, kuko abasore ibihumbi n'ibihumbi barabategereje kandi tuzabakubita nk'abana bato cyane. Iyi ni intambara nayo iri interesting kandi abantu barimo kureba, aho ibifubagane bikorera abantu hatse ibihugu gutuma turavuga nka Nigeria, tukavuga bariya ba Watala umukwe wa ba Macron, tukavuga abantu muri Senegal ba Makisari, bariya bose aba bose ni abakozi ba imperialiste ngo bashaka kujya kurwana n'abirabura bene wabo mu nyungu z'Abafaransa. ariko bariya bicyo barwana nacyo ni nka kwa kundi kirundwe kiguma ku ruhu, inka barayiriye kera cyane. Niko bimeze umwana bita Kapiteni Ibrahim Traore, ati yabo basaza bakorera aba imperialiste bose tuzabageraho mu mayofisi kandi tuzababahoza. Ibi byose turimo tubibona aho bimanuka, cyane cyane ko turimo kubona ko n'ibi biba muri Congo niko bimeze, mutagira ngo bibyarizanye ni kompro za Macron na Kagame. Kagame wumvishe Macron ko rwose ari we metre muri kariya karere, ariko ukabona ko yasanze umuntu bita Faci ari Faci beton. Ibi rero ukabona ko turi mu ntambara mu by'ukuri muri Afurika yo kubohoza umutungo wacu kamere utunze aba ba imperialiste, barangiza bagatwara byose, abanyafurika basigara bishwa n'amavunja, bishwa n'inzara, bishwa na malaria, aho tutanemerewe no gukorera n'izo nkingo. Bikaba ari ikibazo ubona ko gikomeye cyane. Rero bikeneye abana nka ba Ibrahim Traore kugira ngo ibintu bizahinduke. Ibrahim Traore akaba ari umuntu ubona ko yaje afite karisme kandi ya Sankara, aho rwose n'umuntu bita Putin yavuze ati umuntu bita Traore namukurikiranye ku rugamba, amateka yiwe rwose ni impecable, ati n'amagambo avuga nanjye rwose aranyubaka, ati nkeneye abandi nkawe rwose kugira ngo duce agasuzuguro ka
banyaburayi iki ni ikintu gikomeye cyane kuko turimo tubona inama nayo ya BRICS irimo kubera muri South Africa irimo ibihangange ibi nabyo akaba ari indi ntambara economic iri hagati y'ibihugu bya BRICS harimo Uhinde akabamo Brazil akabamo South Africa akabamo igihugu nk'Ubushinwa kamwe igihugu nk'Uburusiya ibi byose nabyo bakaba bashaka kugira ngo bakore bloke yabo cyane cyane ko n'igihugu cya Congo kikaba gishobora kwinjiramo byumvikana ko Congo ikinjira muri BRICS izaba ari igitego gikomeye cyane kubera ko Congo buriya ifite umutungo ukomeye cyane kandi buriya kubaka ekonomi ya bloke nk'iriya bisaba imitungo karimo kamere harimo za peteroli harimo amazahabu amadiyama azahirane ibyo byose ibyo byose Congo iraba bifite uburyo iramutse yinjiye muri BRICS azaba ari ikintu gikomeye cyane azaba ari imbaraga zikomeye cyane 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 ko mu gukomera kw'ibi bintu usanga bagenda banabipimira mu ngufu za gisirikare cyangwa n'amabuye y'agaciro n'ibiki byose igihugu cya Congo gifite bivuga ko cya Congo bivuga cyashatse ko Congo izabyungukiramo kubera ko zabifite abafatanyabikorwa atari bariya abafaransa bakorana na ba Kagame kugira ngo babijye muri rurerure ba Bill Gates ubundi abakongomani babaho ubusa ibi byose ukabona ko rero kugenda bihinduka cyane ibi ubona ko zone euro cyangwa dolari mu minsi iri imbere bazakubitwa mu nkokora n'ikintu bita BRICS Congo ikava ikinjira muri BRICS yasaba ari ikintu gikomeye cyane rero tukaba turimo kubikurikiranira hafi nabyo harimo politiki ikomeye cyane aho Putin ubona ko ashaka gushyigikira ikintu bita idolari abinjirana muri Afurika kuko zone euro buriya mubona igizwe n'abanyafurika n'imitungo bavana muri Afurika ubundi abanyafurika bakaza muri context bavuga ngo baje kubafasha kubona igihugu nka Niger gifite iranium ingana kuriya bitatu bya kane bya iranium ku isi aho bavuga ko kimwe cya gatatu cya iranium Ubufaransa bukoresha muri centrale nucléaire kiva hariya ugiye kureba bije y'amashanyarazi y'Ubufaransa mu gihe cy'umwaka wasanga ari amabiliyoni ariko barangiza ngo baje gufasha igihugu nka Niger gifite na za zahabu n'izo za iranium byose yakaba ibyo ubona ko bari abagabo bavuga bati tuzimenya kandi ko kigaragara cyo ni kimwe aho Umurusiya n'Umushinwa yahageze yahagereye bari abafaransa birindaga guha ibikoresho biriya bihugu byo muri munsi ya Sahara aho babimaga wasanga abafaransa aribo bashaka kurwana izo ntambara kandi mu by'ukuri n'ibyo byihebe aribo babirwaye aribo babiha finansoma none ugasanga ukibaza ukuntu ikihebe gishobora kuba mu butayu nta mazi nta byo kurya nta miti nta biki kumbi bari abafaransa babikreatinga kugira ngo aba biriya bihugu byose bimwe kudipendingira kuri ku bafaransa ukabona ko ari byo abana ba Traore ba Ibrahim Traore ba Gaetan ndetse na Batsiana bo bose baje bashaka gukorera ku bakosore ukabona ko mu by'ukuri avenir y'abafaransa mu karere ntayo nta nayo se presque nta nayo bayona no muri Congo uko byagenze yagiye inyuma ya Kagame none urabona uko Faci yabahinduye yakubise hasi agakubitira mu kadeyi na diplomasi mu hejuru ukabona ko abafaransa mu minsi iri imbere bashobora kuzabaririra mu myotsi kwigihe batagifite ariya France fa nkeka ko bizagira impact ikomeye cyane ubona ko babirukanye muri Niger babirukanye muri Burkina Faso muri Mali muri Guine biriya byose byerekana ko ari abafaransa batangiye kugenda batakaza imbaraga ekonomike ndetse n'igihe hagarara mu karere bikaba bigaragaza ko rero n'ibindi bihugu nabyo bizakurikiraho nka bihugu biri vulnerable tubona igihugu nka Cote d'Ivoire igihugu nka Senegal igihugu nka Benin igihugu nka Togo nabyo bigomba kwitonda cyane kubera yuko naho bishobora kuzabageraho ukabona ko abafaransa mu by'ukuri bafite ikibazo cyane aho noneho hari n'amakuru nayo nibagiye kubabwira aho twabonye umukuru wawe ni navuga ati ngiye kwimurira ibi birindiro byanjye muri Afurika ibyo bashatse kuvugura byumva uriya mukuru muyobozi washinze Wigner akaba yavuze ati ngiye kwimurira ibirindiro byanjye muri Afurika ati kandi biriya byihebe bya isilamisite byose na za Al-Shabaab n'ibiki byose biri finanse cyangwa byashinzwe n'abariya abanyaburayi bagiye guhura n'akaga n'akazi gakomeye sinzadiringa nabo kandi bazambona bitwereka ko afite amakuru menshi cyane
azi ababaha ibikoresho, azi ababagemurira ibyo byose. Ubigaragara ko mu by'ukuri Wigan ishaka kugira ngo ifate akazi rwose kurwanya biriya byihebe. Ubona inkeka ko nkubwira ngo Abafaransa bagiye gukubitana n'Abarusiya muri Afurika, ubundi tukarukishakira ibi kandi bikaba binakenewe cyane, kubera ko hageze kuba noneho dushaka ubwigenge nyabwo, kuko ubwigenge nyabwo dukeneye ntabwo ari ubw'abantu nka ba Kagame bigisha imyaka 26 ko Abafaransa ari abajenosideri, ariko telefoni imwe yavuga bugacya mu gitondo yohereje divizio cadeau delegado ngo imari y'Abafaransa ngo ihuye n'ikibazo, bugacya yohereje muri Centrafrica ngo imari y'Abafaransa ihuye n'ikibazo, bugacya ubundi ntizagutangaze wumvishije yohereje abantu muri Nigeri. Ibyo nta cyantangazamo rwose, cyane cyane ko bafite hariya hafi muri Centrafrica. Ibi byose rero nkaba ntekereza ko ari intama bagomba kuzitondera bagakurikirana, kubera ko ibi byose birimo kuba twagiye tubivugaho, ariko tubereka uko bihagaze. Nako rero kari kancitse ko kubabwira ku bijyanye n'uriya mukuru wa Wigan wavuze ko agiye kwimura ibirindiro byiwe muri Afurika, ubundi agahangana na biriya byihebe bihabwa intwaro na ba marionette ba mpatsi bihugu ba imperialiste, kugira ngo tugumye, iyo babonye ko mutangiye gusa nk'abazamura hejuru ijwi bati imitungo yacu, bahita babateza intambara nka birebwa n'abakora muri Congo buri munsi banyubiye muri Kagame. Ibi byose bikaba ariyo mpamvu mvuga ko bigomba gucika, ariko cyaba bisaba nk'abagabo nka ba kapiteni Ibrahim Traore na bagenzi be mu karere bamwe gufatikanya iriya ntambara. Abafaransa banyuriye mu bihugu bya Sadio ngo bashaka kuzateza, ariko abana bakaba biteguye bari stand by bati tuzakubita Umufaransa na bamushyigikiye. Aho twatangiye kubona nk'igihugu cya Ghana, aho Paruma yavuze ati ntabwo Ganizo igira yohereza abana muri Nigeri. Nigeria niyo mvu ishaka izohereza abo bihugu byo muri Sudan bizohereza abana babo aribo bajya kwirwana. Ghana yavuze ko ntabyo itazohereza abasirikare muri ziriya ntambara, barabizi ko bari abahungu badetermine kandi ikintu kijyanye n'imirwano barabigiteguye kuribera igihugu, kandi ni mu gihe n'abaturage barabashyigikiye, kandi iyo ushyigikiwe n'abaturage ntacyo utageraho. Ukabibona bibura n'iwacu, aho ubona rwose iwacu ho Kagame yabifashe aba general akabagira abanyabwoba, bagafata abaki bose bakunda akabagira abanyabwoba, ukabona aho abaturage bageze aho rwose birimo biturika. Ariko mu by'ukuri i Kigali hariya ikibazo cy'ubukene kirimo gihari, ikibazo cy'inzara gihari, ikibazo cya transport gihari, ikibazo cy'akarengane gihari. Ibi byose bigumya kugenda byiyakimira, umunsi umwe bizaturika, kandi Kagame ntazatinda kubona ko Abanyarwanda bibeshyeho. Murakoze rero, reka tuhagarikire hano, naho ubutaha nanjye Francois mutuye si bwa radiyo umwe.